Ndabasuje cyane abakurikirana iyi channel Natasha Kiza, nizere yuko mumeze neza cyane aho muherereye hose kandi muri kugira ibihe byiza aho muri hose. Uyu munsi rero ndagira ngo mganirize abasore, umwe muri mu basore yaranyandikiye ambwira ati ese Natasha, niki nakora cyangwa se ni gute namenya yuko umukobwa turi gukundana azavamo umugore muzima uzubaka urugo nanjye kugeza ku ndunduro. So, uyu munsi rero nagira ngo nguhereze ibintu 10 bigaragara kandi bifatika warebesha amaso yawe bikagufasha kumenya yuko uwo muntu muri kumwe koko ubona yuko azaba madamu w'urugo, right? Uyu mukobwa ikintu cya mbere uzasanga afite arakwizera kandi akakubaha. Iyo ubonye umukobwa mu by'ukuri ukubaha, uguha agaciro, utagushyira hasi, udashyira ibyifuzo bye imbere cyane kurusha ibyawe, kandi akongera akakwizera mu by'ukuri, uwo ni umukobwa navuga ko afite kalite nziza cyane ishobora kuba yagufasha gukomezanya nawe, ukamuha pasi ukavuga uti uyu koko ndabona yuko ashobora kumbera umugore mwiza, akambera mama w'abana banjye, kubera yuko amfitiye trust kandi akaba anyubaha. So, icyo ni ikintu navuga ko kiza ku mwanya wa mbere cyane, kuko ntabwo wabana n'umuntu utakwizera. Uzi kuba waraciye mu bintu mu by'ukuri. Buri muntu wese agira amateka, buri muntu wese agira pase ibintu ushobora kuba waraciyemo. Rero iyo uhuye n'undi muntu mu by'ukuri, nuko mubanza mukubaka icyo kintu cyo kwizerana, kwizerana hagati yanyu mwembi, mutitayeho ku bintu byahise. Akenshi iyo mutabihaye agaciro, muragenda mukubakira ku rutare rukomeye cyane. So, ikintu cya trust ndetse no kubahana hagati yanyu mwembi ni ikintu navuga ko ari cyiza cyane pe. Ikindi kintu nakongeraho, iyo uri kumwe n'uyu mukobwa ntuhwema kubona yuko atuma wiyumva yuko uri umuntu w'umugabo wuzuye. Sinshaka kuvuga yuko mbere yo guhura nawe mbere yo guhura nawe utiyumvaga ko uri umugabo. Aha ndashaka kuvuga yuko yaje asa nkaho ari kuzuza ikindi kintu waburaga mu buzima. Gutuma wiyumva yuko uri umuntu w'umugabo bishobora kuba ari nk'ibintu agukorera, ukabona yuko mu by'ukuri hari ikintu ari kuzuza mu buzima bwawe. Hari igihe ushobora kuba uri gucika intege, hari igihe ushobora kuba uri guca mu bintu bikomeye cyane, uwo muntu w'umukopine wawe cyangwa se fiance wawe ukabona ntahwema n'umunsi n'umwe kugutera inkunga mu bitugu, kukwereka yuko twatangiye iyi proje ntucike intege, ndabona yuko bishobora kugera ahantu kure cyane, ndabona ko hari ahantu bishobora kutugeza, ukabona yuko ari umuntu mu by'ukuri uri aho ngaho kugira ngo agusapotinge mu bintu uba urimo, ukiyumva yuko koko uri umuntu w'umugabo kubera yuko hari umuntu waguteye inkunga mu bitugu. Iyo karite rero nuyibona ku mukobwa utaguca intege, ku mukobwa ugushyigikira mu bintu byawe ukunda, ku mukobwa ubona yuko mu by'ukuri atagusiga hasi, iyo ni karite nziza cyane iranga yuko ejo cyangwa ejo bundi abaye umudamu wawe cyangwa se akaba mama w'abana bawe, yaba yujuje ibintu bikwiye kuba umugore w'urugo. Ikindi kintu hano wakongeraho kindi, niba ufite uyu mukobwa muri gukundana nawe cyangwa se umufiyanse wawe, mu by'ukuri hari fondasiyo ikomeye cyane ibaho mbere y'uko mufata iyo ntambwe yo kwitwa yuko muri gukundana. Uyu muntu ni inshuti yawe magara. Waba ufite inshuti nyinshi cyane kuri iyi si, zaba hirya no hino, ariko uyu mukobwa kano kanya ni wo wumva yuko wizeye, ni wo wumva yuko ufunguye umutima ukabwira buri kintu cyose. Muri make mufitanye connection idasanzwe. Icyo ni kikwereka yuko rero no muri fitiyo n'igihe kiri kuza ni umuntu uzavamo umugore mwiza cyane uzubaka urugo, umuntu uzegera mugakina muri mu nzu mukirukankamo, nta bintu byo kuba seriye cyane. You know, hari abantu bagenda bagashaka urugo ugasanga urinjira mu by'ukuri nta kwisanzuranya haba hari hagati yawo mwembi. So, iyo ukundana n'umuntu rero akaba ari umu best friend wawe, icyo kintu
nicyo kimuranga cyane, usanga yisanzura kuri wowe. Aza uri mu gikono se uri guteka ukabona akuje iruhande, aragutunguye aguhaye akantu kadasanzwe, you know, araje, you know, agukozeho, you know, utuntu tw'utugeste twerekana yuko muri aba best friend. Niyo umubano ejo cyangwa ejo bundi wazamo gatotsi, ariko mwaragize iyo fondasiyo ikomeye cyane, twakwita yuko ari ubucuti bw'ubu best friend hagati yanyu mwembi. Icyo nicyo kintu cyiza mbere na mbere kikongera kikabahuza, niyo haba harimo intambara zaba uko zimeze kose. So iyo rero uwo mukobwa muri kumwe nawe ukabona yuko mu by'ukuri ari umu best friend wawe, nta kintu gisa nacyo muri ibyo ngibyo. Ikindi kintu nakongeraho hano, uyu muntu nta n'umunsi n'umwe yifuza cyangwa se akora iki gikorwa ntabwo ashobora kuguca inyuma. Iyo ukundana n'umuntu mu by'ukuri hari ikintu ugomba kubaha gucana inyuma. Iyo ukunda umuntu ntekereza yuko ubanza ukamwubaha, ukubaha umubiri we, ukubaha uwo ari we, ndetse nawe ubwawe ukiyubaha. So iyo umukunda rero mu by'ukuri wirinda ikintu cyo gucana inyuma, ujya kuvugisha abandi bakobwa. Iyo umukobwa rero agukunda by'ukuri kandi yizera yuko ashaka kugira ngo azabe umuntu muzakomezanya muri future, yirinda kuguca inyuma. Aba ex baba buzuye ndetse n'abantu benshi bashobora kuba barabanye nawe. So iyo rero yarangije gufata umwanzuro determination, mu by'ukuri urabibona, ubona effort abishyiramo, ubona uburyo akwitaho. So ikintu cyo kuguca inyuma ntabwo gishobora kumuranga. So iyo rero ubibonye yuko ari wa mukobwa w'umutima, wa mukobwa uzi kwifata, wa mukobwa utigeze uniyandarika, so ugasanga mu by'ukuri ni uwo nguwo wifuza kugira ngo ushyire mu mago. So nataguca inyuma ya icyo ni ikimenyetso cyiza cyerekana yuko ejo cyangwa ejo bundi azakubera umudamu cyangwa se mama w'abana bawe. Ikindi kintu hano, uyu mukobwa arifashisha. Hari ibintu akenshi tubaho muri sosiyete tubona, ukabona yuko umusore niwe ugomba gukora, umusore niwe ugomba gushaka buri kintu cyose, ariko tukirengagiza yuko mu by'ukuri n'abakobwa bagomba kugira uruhare muri ibyo ngibyo, kuko ejo cyangwa ejo bundi iyo mufashe umwanzuro wo kuvuga muti mugiye kubana, ni byiza yuko mwembi mugira ikintu cya contribution muri urwo rugo rwanyu. So iyo rero umukobwa muri gukundana nawe cyangwa se wifuza kugira ngo abe umudamu wawe, akenshi uzasanga yifashije, arakora se cyangwa se afite ibintu akora bimwinjiriza income. So ni byiza rero yuko ubibona ko uwo mukobwa yifashije muri makeya, si wa wundi uhora aza gusaba buri munsi buri munsi. Agomba gushakisha akazi cyangwa se agashakisha ibindi bintu mushobora kuzahuriraho rimwe umunsi umwe mwubaka urugo rwanyu. So ikimuranga rero ni uko ubona yifashije, adasabiriza buri munsi, ubona yuko kabisa muri we arifashije. Ya icyo ni ikintu cyiza kimuranga cyakwereka yuko ejo cyangwa ejo bundi niyo waba utari iruhande rwe, ari umuntu ushobora guhaguruka akiyitaho ndetse akita no ku muryango wawe. So icyo ni ikintu cyiza cyane ubonamo umukobwa igiye muri kudatinga, so ukabona yuko arifashije, si wa muntu uguhora wakubwira ati impa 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 kuva ku wa mbere kugeza ku cyumweru. Ikindi kintu, uyu mukobwa arakumvira mu rukundo. Mu bintu naje kubona mu buzima, iyo ukundana n'umuntu udafite amatwi yo kumvira, nguce bugufi, utege mugenzi wawe ugutwi, ntiwiharire ijambo, ni ikintu cyubaka urukundo cyane, gifite imbaraga nyinshi cyane mu rukundo. So iyo rero uri guhitamo umukobwa uvuga uti kabisa uyu nguyu ndabona ejo cyangwa ejo bundi yaba madamu, reba yuko agira ikintu cyo kumvira muri we. Arakumvira se? Ni umuntu utega amatwi cyane akakumva, ushobora kuba uri mu bibazo agutega amatwi, ntabwo ashaka kugira ngo yiharire ijambo wenyine, ubona yuko muri makeya she's a good listener, arumvira cyane mu bintu byose,
bitavuze yuko ibintu byose uvuga agomba kuvuga yego yego, ariko niyo yabyumva akabona yuko harimo ibyo atabasha gukora kubera yuko siko buri gihe umuntu icyo aba asaba cyangwa se icyo aba yifuza kigomba kugerwaho. Ariko niba yaguhaye n'uwo mwanya wo kwicara agatuza akakumvira, telefone akayishyira iruhande, social media ntabigeho, niba wamuhaye uwo mwanya wo kugira ngo akumve, niba hari plan muri kugira mu buzima mushaka kugira ngo mugereho, ukabona ari umuntu wicara agatega ugutwi akakumvira aho kugira ngo avuge amagambo menshi menshi menshi, icyo ni ikimenyetso cyiza cyane iyo ubonye umukobwa utega amatwi akakumva ibintu byose akabireka bigatuza ahubwo agatega amatwi akakumvira. So numva ko ari karite nziza cyane wareba mu mukobwa niba wifuza kugira ngo ejo cyangwa ejo bundi uzamukire mu rugo. Iyo ushaka kugira ngo uhitemo umukobwa mu by'ukuri uzakubera umudamu, ibintu byose bihera muri za fiancaye, bihera iyo mutangiye kumenyana, boyfriend girlfriend. Make sure yuko uwo mukobwa afite ikintu cya communication kiri hejuru cyane. Iyo utangiye kudatinga umukobwa ukabona yuko ntari kuguha 50%, nawe 50% uri gukontribuwa muri urwo rukundo rwanyu, ni wowe wandika buri munsi, ni wowe wohereza ibintu buri munsi, ni wowe musore, ni wowe umukobwa, ukabona yuko mu by'ukuri nta participa cyane mu kuganira, ntubona yuko ari we ufata telefone ngo yibyiriza guhamagare rimwe na rimwe, ubone yuko umukobwa ari we unakubwiye ati ijoro ryiza cyangwa se wiriwe gute, ibintu byose ni wowe, cyangwa se ukabona umukobwa mu by'ukuri agushatse cyangwa araguhamagaye mu gihe cy'ibibazo. Aho ngaho ugomba kubyitondera kubera yuko akenshi niba ubibonye kano kanya ndetse no mu rugo rwawe bizaba bimeze nk'uko nguko. So umukobwa ukwereka ko akwitayeho, umukobwa ukuganiriza, umukobwa ufite communication kabisa iri open, hapana bya bindi byo kubeshya byo kugira ngo kuko nkeneye iki ngiki nibwo nkuganiriza, no, haba mu byiza, haba mu bukene, haba mu bintu byose mukagira conversation iri muri honnête hagati yanyu mwembi. So icyo ni ikintu cyiza cyane kizaranga uyu mukobwa niba azi kukuganiriza neza kandi abishyiramo uruhare nawe, apana wowe wonyine musore. So numubonamo muri icyo ngicyo mu by'ukuri ejo cyangwa ejo bundi wamugira umudamu, kubera yuko communication ndetse no kwizerana nk'uko nabivuze hejuru mu byo natangiriyeho ni ikintu cyiza cyane, ndetse akagutega ugutwi ni ikintu kiri cyubaka urukundo cye. Uyu mukobwa ntabwo ahindagurikanya, hari igihe ukundana n'umukobwa uyu munsi ukabona arashyushye, ejo ukabona arakonje, mu by'ukuri ukibaza uti ese mpagaze hehe. So iyo ubonye umukobwa utuje uri aho ngaho, umukobwa wifitiye icyizere, umukobwa mu by'ukuri udahindagurikanya umunsi ku wundi, uyu munsi mwatonganye, ejo mwongeye muri mood nziza, uyu munsi yakubwiye atabivuyemo, ejo ati mbabarira mbigarutsemo. Iyo ubonye umukobwa udahindagurikanya mu by'ukuri uba ubonye umukobwa w'umutima. Uyu mukobwa rero nicyo kimuranga, usanga emosiyo ze ziri stable, ntabwo azihindaguranya buri kanya, akubwiye uyu munsi ati mbirimo, ejo mbivuyemo, kwanza ubanza naribeshye, kwanza ntabwo mbizi yuko ndi ready muri uru rukundo. Iyo ubonye umukobwa utakwereka ibyo bimenyetso, nuko aba ari tayari kugira ngo ejo cyangwa ejo bundi muzagire urugo cyangwa se muzagire n'abana. Uyu mukobwa rero kandi icyo mukundira, iyo uri mu rukundo nawe mu by'ukuri yarangije gufata decision yavuga ati amahitamo yanjye ni aya ngaya, uyu niwe musore nshaka kugira ngo nkundane nawe, ntatinya kukubwiza ukuri. Aha navuga gute? Niba uri mu makosa mu by'ukuri azakwegera kubwira ati ndabona kiriya kintu wakoze ntabwo ari cyiza, ndumva utagikora ubutaha. Uyu mukobwa iyo abonye ukoze ikintu cyiza ntabura n'umunsi n'umwe kukwegera ngo akubwira ati
wakoze neza, hari ikintu kiza ukoze kugira ngo icyo kintu cyongere kigaruke. Niba urugero wanywe inzoga ugasinda ukajya kugwa mu miferegi, yazaza kubwira ati kiriya kintu nabonye mu by'ukuri ntabwo ari cyiza cyane, ntabwo ari cyo nifuza kugira ngo ejo cyangwa ejo bundi tuzakomezanye nawe, nta kuntu twabyigaho ngo iki kintu gihinduke. So niba se umukoreye akantu keza cyane, hari ibintu umukoreye bidasanzwe mu rukundo rwanyu, you know, akakubwira ati kiriya kintu wakozeho, kiriya kintu wankoreye ni ikintu kidasanzwe, ndagishimiye cyane, I wish ngo iki kintu kizajye gihoraho. Ikintu cya nyuma rero ngiye kurangirizaho ahangaha, iyo uyu mukobwa yifuza kugira ngo akubere umudamu, akubere mama w'abana bawe, yifuza gukuza urukundo rwanyu umunsi ku wundi, nta munsi n'umwe yifuza yuko atakaza atabona yuko ashyize energy nyinshi mu rukundo rwanyu. So ni wa muntu uzabona iteka azana udushya mu rukundo rwanyu, ntago muzahora tujuru muri kuri page ya mbere, arahindaguranya buri munsi ukabona azanye ibintu bishyashya kugira ngo urwo rukundo rwanyu rugende rukura umunsi ku wundi. So uzasanga udukoryo, hari indirimbo numvishije la fois passé bakoresha iyo terme ngo ni udukoryo, ndakeka yuko ari utuntu dushyashya uzanamo, you know, hari utuntu dushyashya azana twa romance mu rukundo rwanyu kubera yuko ashaka kugira ngo urukundo rwanyu rukure neza rugwe hasi. Nibyo ngibyo rero nabateguriye uyu munsi, nizere yuko nsubije bamwe mubambajije iki kibazo yuko ni gute namenya umukobwa ushaka kuba umudamu mu rugo rwanjye, ni gute namenya yuko yaba mwiza. Ni ibintu byinshi bishobora kuba bimuranga, ariko mu by'ukuri mu bifatika cyangwa se mu by'ingenzi, ibi bintu icumi mbagejejeho ndakeka yuko ubibonyeho ku mukobwa, nta kabuza uwo mukobwa ari ready kugira ngo abe umukobwa w'urugo, ari abe mama w'abana bawe, abe umudamu wawe. Ok rero, naho ubutaha niba ukunze video y'uyu munsi, ntugende utahaye thumbs up iyi video. Ikindi ibuka wisharinge n'inshuti zawe, kuko hari benshi bashobora kuba bakeneye kumva ubu butumwa kugira ngo bubafashe mu myiteguro yabo ejo cyangwa ejo bundi bubaka ingo zabo. Naho utaha rero, Imana ibarinde. Sigira ibitekerezo byawe hasi muri comment kugira ngo njyoherwe no kubisoma, kandi ngerageze nsubize buri kibazo cyose mubaza aho hasi. Ndabakunda cyane rero, naho utaha, bye bye.